Ituro rya ADEPR ni imwe mu maturo afite abayoboke benshi mu Rwanda barenga miliyoni ebyiri. Muri zimwe mu nyandiko dufite z'ituro rya ADEPR zivuga ko ibanga rizingiye mu bigutu. Zitangira zigaragaza ko iri banga ryahishuriwe bwa mbere mu bigutu. Ibanga rikomeye ryatumye umurimo w'Imana ngo ukomeza kukageza mu bice byose by'u Rwanda ngo n'imbaraga z'umwuka wera. Muri paruwasi ya Bigutu niho abakristo ba mbere baherewe umwuka wera. Icyo gitangaza cyasohoye mu mwaka w'1948 mbere y'umwaka wa 1948 abanyarwanda bumvaga umwuka wera mu magambo. Bake cyane bari bazi gusoma kandi bari bamaze kuba abakristo nibo bashoboraga kubisoma mu bitabo cyane cyane muri Bibiliya. Ibyo kubatizwa mu mwuka wera babyumvaga nk'inkuru zaba zarabayeho mu gihe cy'intumwa gusa, kuko bari batarigera babona umuntu wabatijwe mu mwuka wera. Mu kwezi kw'Ukwakira mu mwaka w'1948 nibwo umwuka wera yamanukiye bwa mbere mu bigutu. Hari ku cyumweru inyigisho zihumuje, ubwo abagabo batatu basigaraga ku rusengero ngo bakomeze kuganira ku murimo w'Imana. Abo ni Capitula Gabriel, Niyitegeka Philippe na Karuhije Bernard barimo baganira ku murimo w'Imana. Ikibazo nyamukuru cyari kibagoye, ari nacyo bifuzaga gufatira ingamba z'ibibazo byari byugarije umurimo w'Imana. Aho barimo baganira bafata n'akanya ko gusenga biherera, bagisenga mu mwanya muto bumva ibintu birahindutse. Imana ikingura imiryango y'ijuru, umwuka wera manukira buri wese batangira kuvuga indimi zinyuranye. Urusobe rw'indimi zitangira kumvikana ubwo. Indimi zumvikanye icyo gihe ngo harimo ikilatini, igisuedwa, icyongereza n'igifaransa n'izindi nyinshi cyane, ngo zisukiranyaga umunota ku munota. Bidatinze inkuru yasigera ku bamisiyoneri b'abanyasuwedi babaga igihundwe, nabo bihutira kujya kureba ibyo byabaye mu bigutu. Bahageze indirimbo zishorewe n'umwuka wera zararirimbwaga icyo gihe, bagiye gusenga byo biba akarusho. Biba nk'ibyacyagiye intumwa ziri Yerusalemu, abantu bumva barimo baravuga mu ndimi z'iwabo, niko abanyasuwedi wabumvaga. Abanyabigutu bari kuvuga mu ndimi basanzwe bazi kandi bumva. Abanyabigutu batangira kubwira abanyasuwedi imibereho yabo muri Kristo Yesu, nuko batagomba gutezuka gukora Imana yabo yabahamagaye bajya gusenga. Ntabwo icyifuzo cyari cyo gusaba umwuka wera, ahubwo Imana yabikoze kubw'ubuntu bwayo, kandi ibonye ko bibakwiriye kugira ngo bashire amanga bavuge ukuri bashikamye. Kubw'ibyo Imana niyo gushimwa kandi ihimbarizwa ubuntu bwayo butagira akagero yagiriye abo banyabigutu. Bamwe mu bumvaga bavuga mu ndimi nshya baravuze bati basaze, abandi bati ni Yesu wavuguruye itorero. Uhereye uwo munsi ubutumwa bwarakwiriye kugera naho butari buzwi. Abantu barahaguruka baragenda bajya kuvuga ubutumwa, haba mu majyaruguru, iburasirazuba, amajyepfo ndetse no mu bindi bice bitandukanye by'igihugu. Imana ishimye ko ubu butumwa bwageze hose. Izina rya Yesu riramamazwa kubw'umurimo w'umwuka wera wacanywe uhereye aha mu bigutu. Icyo gihe ubutumwa bwinshi bwatangiye gukwirakwira hirya no hino buturutse mu bigutu. Igihe umwuka wera yamanukaga mu barimu babiri bari baroherejwe n'abamisiyoneri mu bigutu, uwitwa Muganaganzo André ntiyari ahari. Akimara kumva ibyabaye muri bagenzi be, nawe yahise yihutira gusubira mu bigutu. Ahageze bamutekereza uko byabagendekeye, nawe bimubera inyota yo kubatizwa mu mwuka wera. Agitangira gusenga nawe atizwa mu mwuka wera, ahita asubira iwabishagasha ni hafi ya Gihundwe. Atangira kwegeranya abantu ababwira ibyabaye, abatari bake barihana nabo babatizwa mu mwuka wera, ndetse batangira guhabwa impano z'umwuka nk'iyo gusengera abarwayi mu izina rya Yesu. Iyo mpano yo gusengera abarwayi mu izina rya Yesu bagakira yatumye abantu benshi bizera. Bagiraga bati ese ko aba bantu twabitaga abasazi byashoboka bite ko abasazi basengera umuntu agakira? Abandi nabo babavugiragaho bati abahirika b'igihundwe bazanzamutse. Byarakomeje Imana ibana nabo kugeza ubwo aho ishagasha haje kuba nk'ibitaro. Abantu benshi bajyanaga y'abarwayi ngo babasengere mu izina rya Yesu. Abumvaga ibitangaza biri kuhabera barahururaga nabo bakajya kuvoma kuri iyo soko y'umwuka wera yari yatobokeye aho. Uwitwa Kamoso Emile Wigashonga nawe yageze mu bigutu. Amaze kubatizwa mu mwuka wera ahita ahabwa impano y'ubuhanuzi no kwirukana abadayimoni. Iyo mirimo y'umwuka wera yakomeje gusakara hirya no hino, kuko abumvaga ibyabaye mu bigutu bihutiraga kujya gusengerayo. Bamara kubatizwa mu mwuka wera bakajya gukongeza uduce baturutsemo. Icyari kinejeje cyane nuko abazaga mu bigutu bose umwuka wera yarabezaga,
basubira mu midugudu y'iwabo mwuka gakorana nabo. Ibyo rero byatumye mu bigutu hahabwa amazina anyuranye muri icyo gihe. Bamwe bati ni mu butayu, ni Yerusalemu, ni Siyoni, abandi bati ni mu bw'Imana. Impamvu nuko hageraga wese yagiraga umugabane havanye. Ubwo kandi ntibyarekeye aho, kuko abantu bahagurutse mu bigutu batumwe n'umwuka wera bakajya mu bice bitandukanye by'iki gihugu. Gahenga Job na Karuhije Bernard bagiye Butare, kandi nibo bavuniye umudugudu wa Gasave i Kigali. Uwo Karuhije Bernard yaje kandi kujya Gisenyi na Ruhengeri. Niyitegeka Philippe ajya Inyakabwende, Kamoso Emile ajya Gashonga afatanyije na Gahenga Job. Hanga Joseph nawe ajya gufatanya na Niyitegeka Philippe Inyakabwende. Abavugabutumwa baje gukongeza abandi nabo mu myaka yakurikiyeho, baje kujya mu byerekezo binyuranye no gukora umurimo w'Imana. Aha twavuga uwitwa Semuhungu Philippe waje kujya gutangiza umurimo ku Kibuya hitwa Kiniha, ari nayo yaje kubyara amaparuwasi menshi yo muri Karongi, ndetse nayo yabyaye paruwasi ya Karengera ikomokwaho n'andi maparuwasi menshi yo muri Nyamasheke. Hari Ntakazarumara Yohani waje kujya gutangiza umurimo muri Rukara ho mu cyahoze ari Kibungo, ubu ni mu karere ka Kayonza. Gasana Justin wagiye gukora muri Maheresho, Inyamagabe na Butare. Gabriel Bazerumuhana waje gukora umurimo ikareba ho mu karere ka Ruhango. Abo bose n'abandi tutarondoye ububyutse bw'abasunikaga bufite inkomoko mu bigutu, kandi umurimo w'Imana yabakoresheje wakomeje kwaguka na bugingo n'ubu. Aho hose bagiye Mwuka Wera yagiye akorana nabo imirimo ikomeye cyane. Mu cyahoze ari Gisenyi, ubutumwa bwiza bwageze ku Gisenyi mu turere tw'ubu twa Nyabihu, Ngororero n'igice cya Rutsiro mu mwaka w'1954. Muri uyu mwaka niho abamisiyoneri Nils Blokvist n'umufasha we Madame Tora Blokvist bageze mu cyahoze ari teritwari ya Gisenyi. Bari baturutse imacumbi yo mu gace ka Walikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Bari bari kumwe n'abanyarwanda babiri aribo se Barinda Frederic na Ngeruka Alexandre, babaga muri Congo Mbiligi, Congo Belge. Abakozi b'Imana bari bafite umutwaro wo kugeza ubutumwa bwiza kuri bene wabo b'abanyarwanda bakoraga umurimo wo gusemurira abamisiyoneri. Misiyoneri Ruth Larson yaje abasanga ku Gisenyi mu Kuboza umwaka w'1954. Bageze ku Gisenyi, abo bamisiyoneri bahuye n'ikibazo gikomeye cyo kubura aho bacumbika. Amazu yakodeshwaga mu mujyi wa Gisenyi icyo gihe yari make cyane, bituma Ruth Larson ajya gushakira icumbi i Goma. Icyakora Linus we inzu yabashije kuyibona i Gisenyi. Madamazera Ruth Larson yagombaga gukora ingendo za buri munsi hagati ya Gisenyi na Goma. Gahunda yo kujya gucumbikira i Goma yari mu mugambi w'Imana, kuko yamenyaniye n'umugabo w'umubirigi wari ukize cyane. Umufasha w'uwo mugabo yategetse umukozi we wamutekeraga kujya ategura Ruth amafunguro, bityo amafaranga yagombaga guhayisha ibimutunga yayazigamiraga umurimo w'Imana ku Gisenyi. Indi nzitizi yahuye nayo ni ukubura ikibanza cyo gukoreramo. Mbere yo gutangira umurimo w'Imana, abamisiyoneri bagombaga gushaka ikibanza cyo kubaka mu rusengero n'andi mazu yo gukoreramo. Byabaye ngombwa ko misiyoneri Gosta Permets, wari umuvugizi w'umuryango wa misiyoni yigenga y'Abasuwedwa, aza kuganira n'abayobozi b'inzego za leta bayoboraga mu gace ka Gisenyi, abasaba ikibanza maze baragitanga. Hafi y'aho bagihawe hari inzu y'urunywero rw'inzoga cabaret cyangwa kabari. Iyo nzu niyo abamisiyoneri babanje kugura maze barayivugurura bayihindura ishuri bigishirizagamo abana mu mwaka w'1955. Babanje kandi gutingwa n'abaturage no guhura n'impfu zitunguranye. Ntabwo byoroheye abamisiyoneri kubwiriza ubutumwa bwiza mu mujyi wa Gisenyi, cyane cyane Lunis Bovisky wari ufite umuhamagaro wo kubwiriza. Iyo yajyaga kubwiriza yitwazaga udutabo duto duto two kwifashisha mu ivugabutumwa, ariko kuko yari munini cyane kandi akomeye, igihe cyose ngo yasohokaga agiye kubwiriza abantu barasakuzaga bakabwirana bati nimushihe abana banyu vuba wa mugabo urya abantu doraraje. Ababyeyi bahitaga bafata abana babo bakinjiza mu nzu bagasesekamo hanyuma bagakinga agataha nta muntu n'umwe ashoboye kuvugisha. Hashize igihe kinini Lunis Bovisky ataramenya impamvu abantu bamuhunga, yaje gusobanukirwa uko ibintu byari bimeze, nuko akajya ajyana na Sebarinda Frederic umunyarwanda wari warakiriye Yesu Kristo. Mu mwaka w'1956 byabaye ngombwa ko umuryango wa Lunis Bovisky ujya mu kiruhuko cy'izabukuru, maze asimburwa n'umuryango wa John Osterberg. Osterberg n'umufasha we Gudrum
Otterberg nibo bubatse amazu y'abamisiyoneri yo guturamo. Hashize igihe gito umufasha wa John Otterberg yaje kurwara umutwe nuko ahita yitaba Imana ku buryo butunguranye afasize umwana w'uruhinja. Birumvikana ko imbaraga n'ishyaka yakoranaga umurimo w'Imana byagabunutse kubera ibyo byago. Nyuma yaho John Otterberg yaje gushakana na Amy Otterberg nuko akomeza umurimo w'Imana atuje. Abamisiyoneri babwirije ubutumwa bwiza bivuye inyuma kandi bakoraga n'indi mirimo yo kwigisha abana no kuvura abarwayi bazaga babagana. Babanje kujya bakorera amateraniro munsi y'igiti kinini cyari hafi y'isoko rya Gisenyi. Icyo gihe abantu babiri nibo bakiriye Yesu nk'umucunguzi wabo bajya kubatirizwa mu mazi menshi macumbi wo muri Kongo Mbirigi ku munsi mukuru wa Noheli, kuko ariho hari icyicaro gikuru. Abo bakristo ni Ruvugwa Antoine na Ruhingura Augustin, Nzamugurisuka Christine, Izabiriza Aida, Uburiye Muye Evance na Nyiramashako Fride. Nyuma baje kujya bakorera amateraniro yo ku cyumweru muri yanzu baguze. Uko imyaka yagiye ihita niko abakozi Imana barushagaho kwiyongera kandi bakagera n'umutwaro w'umurimo w'Imana. Ubutumwa bwiza bwasakaye mu gace ka Gihinga ari naho haje kuvuga itorero rya Gihinga. Iryo torero ryabyaye andi matorero ya Buganamana, Mahembe, Kavumu, Kigamba, Rugamba, Gicaca, Kibanda na Rukanka. Akarere ka Bugoyi nako kasakajwemo ubutumwa bwiza, havuka amatorero ya Mirindi, Kanama, Kinyanzovu na Nyamyumba. Abavuga butumwa Imana yakoresheje umurimo aho hantu ni Sebashenyi Samuel, Sebuturwa Mier, Sebarinda Frederic, Kayura Jacques, Kanyabitabo Ephraim, Buhumbano Paul, Bahinzoka Thomas, Ngeruka Alexandre, Twayigize Pierre n'abandi. Ni muri icyo gihe kandi aba bakurikira bakiriye Yesu: uwitwa Mvuye Kure Gabriel, Habineza Joseph, Mbuzukongira Gaspard, Mvuye Kure Apollinaire na Sebisusa Thomas. Bamwe muri bo babaye bakuru b'itorero boherezwa kubwiriza ubutumwa bwiza no hanze y'icyahoze ari prefegitura ya Gisenyi, aho ni Kigali, Byumba na Kibungo. Nshuti mukunzi w'ikiganiro Ubwiru bwa Bibiliya, reka tugicumbikira aha. Icyari gice cya mbere cy'amateka y'itorero rya ADPR mu Rwanda, amateka y'Umwuka Wera ndetse n'imbaraga zawo muri iri torero aho yamanukiye bwa mbere mu bigutu. Njye Ndisa Noel Kanijabo.